muhaye kaze nanone kuri Bass Drive TV. Uyu ni wa mwanya mwiza mumenyereye tubageze ibiganiro bitandukanye. Uri kumwe nanjye The Hotel w'impuhwe. Ngira nti gira ubuzima kandi kwirinda biruta kwivuza. Turakomeje mu byigisho byacu byiza kandi nkomeje kubashima mwese ukuntu mukomeza kubana natwe no kurumudushyigikira. Tugiye kwera hamwe ibintu bitanu. Mugore mukobwa nuwibura ku mugabo uzayita umuheba ntuzigere rwose umutaho umwanya. Twagiye tubona ibyigisho bitambutse bikomeye kwa abakobwa n'abadamu bakunda guhura n'umugabo uyu munsi cyangwa se n'umusore ugasanga barashyushye cyane barashyuhiranye bakiruka ku mugabo. Ariko nyamara ibi ni ibintu bitabeshya uko ari bitanu. Umugabo utabasha gukora bino bintu n'umugabo udafite gahunda kuri wowe, n'umugabo utazagira ahantu akujyana, n'umugabo utazagira ikintu akumarira mu buzima, n'umuntu mbese ugomba kubona ukamubona nk'umuturanyi hariya cyangwa se nk'inshuti isanzwe, ariko si umugabo si umusore wakujyana mu rugo rwe. Rero bakobwa badamu ibi bintu mubiha agaciro nubibura ku mugabo rwose ndakubwira ngo 99% nuko nta gahunda gufitiye. Rero nshuti mukundwa mugore mukobwa unkurikiye ibintu byiga kandi ubiha agaciro. Buriya abagabo aho bava bakagera igihe cyose baba bazi icyo bashaka niko nkunda kubibabwira. Umuhanga umwe yaravuze ngo umugabo ntashobora gukunda abagore 1000 ariko umugabo wese afite uburyo 1000 akundamo umugore yakunze cyangwa se yahisemo. Umugore yahisemo umugabo hari ukuntu amwitwaramo. Nongere nsubiramo iki kintu mu cyumbi. Umugabo wese ahava akagera ntiyashobora gukunda abagore 1000 ngo bikunde, ariko afite uburyo 1000 akundamo umugore yahisemo. Rero aka kantu bakobwa badamu mu byumve mwe kuzajya mushuha mushuhirana. Ikintu cya mbere nukibura ku mugabo uzatangire utinye. Umugabo utazashobora kuvuga ururimi rw'urukundo uvuga uzamwitondere. Uwo si umugabo ufite gahunda kuri wowe, nta kintu aguteganyaho. Umuhanga umwe kandi w'umwanditsi w'ibitabo witwa Gary Chapman yavuze uburyo butanu urukundo ruvugwamo cyangwa se indimi eshanu z'urukundo. Indimi eshanu urukundo ruvugwamo. Ururimi rwa mbere ni ukuba umuntu akunda gukorwaho, gukorakorwaho. Icyo kintu umugabo wese ahava akagera abagomba kukimenya, akamenya ngo uwo mukobwa cyangwa umugore uri mu buzima bwe ni uruhe rurimi rw'urukundo avuga. Icya mbere ni ukuba akunda gukorwaho. Kabiri ni ukuba akunda kubwirwa amagambo meza avuga ko ari mwiza, ko afite agaciro, ko afite umumaro, ko asa neza, ko yambaye neza, ko ateye neza. Hari abagore bakunda kumva ibyo, akumva rwose utamubwiye yuko ari mwiza, utamubwiye kumukunda ko rwose utamukunda. Niba rero umugore akunda kumva yuko umukunda, akumva ashaka ko ujye uvuga yuko ari mwiza, ibyo bintu nibyo akeneye kumva. Nutabikora azaguha ibihe bigoye kuko atazabona yuko umukunda. Umugore ukunda gukorwaho mu ntoki, mu biganza, ahantu hose kumukoraho. Iyo ari rwo rukundo avuga yutamukoraho ntabwo abona yuko umukunda. Umugore ukunda gufashwa mu tuntu duto na duto. Gatatu, kuba akunda gufashwa mu tuntu duto na duto, serivisi umuha. Iyo ari umugore ukunda serivisi kumufasha mu tuntu arimo gukora, utamufasha abayumva kutamukunda. Nanone umugore ukunda ngo mube muri kumwe mujyane ibihe biryoshye byiza. Urwo n'urundi rurimi. Hari abagore bakunda ngo uboneke, ariko hari n'undi mugore adakunda ngo mube muri kumwe kenshi. Ugomba kumenya ngo umugore muri kumwe avuga uruhe rurimi. Noneho hari n'uwundi ururimi rwa gatanu, akunda makado. Kuri we kugira ngo umubwire ko umukunda si ukumubwira ko umukunda, ahubwo n'impano uramuha. Rero mugabo wese unkurikiye, menya ngo umukobwa cyangwa umugore uri mu buzima bwawe avuga uruhe rurimi rw'urukundo, kubera yuko nuvuga ururimi atavuga nabwo muzumvikana, azaguha ibihe bibi. Noneho uzatakaza umugore mwiza w'umumaro, wirukanke inyuma y'inyenyeri watakajwe ukwezi.
kuko uvuga ko uriya mugore ni mubi ntaga gukunda impamvu ntabwo ari umugore mubi ahubwo urimo uravuga ururimi rw'urukundo atavuga abagabo bafite ubwenge rero bakunda kwiga bakamenya umugore avuga uruhe rurimi rw'urukundo nongera mbisubiremo umugabo nago ntiyakunda abagore igihumbi ngo abishobore ariko ashobora gukunda umugore yahisemo mu buryo igihumbi akaba ari byo akora rero bagabo mwumva iki kintu mugomba kwiga ururimi abakobwa abagore baje mu buzima bwanyu bavuga nibwo muzabana neza bikaryoha niyo mpamvu reba niba akunda kumukoraho niba niba akunda amagambo meza umubwira reba niba akunda kumufasha mu tuntu duto na duto reba niba akunda ko muba muri kumwe reba nuko umuha amakado hari igihe umugore rero ashobora kuvugamo ebyiri muri izi ngizi eshatu cyangwa se eshatu reba izavuga rero bagore bakobwa nubona umugabo bimunanira kuvuga ururimi rw'urukundo uvuga uwo mugabo ntabwo agufiteho gahunda kuko umugabo ukunda umugore yihanganira yihatira kumenya ibyo umugore akunda bimugira mwiza ibintu bituma aryoherwa akaba ari byamuha rero iyo aguhaye ibinyuranye n'ibyo ushaka nuko nta gahunda agufitiye mu buzima ufate nka musaza wawe ubundi wikomereze ikindi kintu gikurikiyeho nubona umugabo igihe cyose akunda kubura yaba yanabonetse akababura baje muri kumwe muraganira urashaka ko murimo kuvugana ukabona bibere kuri telefone yibereye mu bitabo arimo arasoma arimo kumva amakuru ari gutelefonana n'abandi nta gacuro yaguhaye uwo mugabo umufate nka musaza wawe na gahunda gufitiye kubera ko umugabo ukunda umugore ikintu cya mbere amuha ni igihe ikindi kintu cya gatatu nshuti yanjye reba neza niba uyu mugabo iyo muri kumwe akunda kuvuga iby'ahazaza he muri kumwe akakubaza ngo tuzakora ibi nibi cyangwa twagira gute dukora iki kugira ngo ibintu bigende neza dukora iki kugira ngo tugire iterambere rirambye igihe cyose ukumva nawe arimo aragushyiramo ariko najya kubwira ibintu akaguha inkuru akavuga ngo njyewe akivuga wenyine menya yuko ari musaza wawe nta kintu agupangaho nk'umushyuheho rero ngo umwikurureho cyangwa umwirukankeho ikindi kintu gikurikiyeho reba neza niba uyu mugabo abasha kukuvuga ahantu hose ndetse ni mu nshuti ze nubona ukundana n'umugabo wamubwira uti turebe inshuti ye kanaka akabyanga bivuze ngo nashaka iyo nshuti ibimenya bivuze ko nta kintu aguteganyaho buriya kenshi abagabo bafite ubwenge iyo nta kintu aguteganyaho akora ibimenyetso byinshi ariko wowe ufunze amaso ntabwo ubibona nubwira umugabo uti dusure kanaka ubizi ko ari inshuti ye magara ari umugabo kandi cyangwa ari umusore ukabona ntabikozwa cyangwa ntashaka no kubivuga nashaka yuko ubimenya niba wamusuye ukamubwira uti reka duhamagare kanaka tumuvugishe tumubwire ko ndi hano akabyanga ako kantu bwako konyine karahagije uyu mugabo uzamutinya umufate nka musaza wawe yikomereza ikindi kintu cya nyuma rero uyu mugabo nubona mu mutima wawe urimo gushidikanya ukumva urimo gushidikanya yuko ari umugabo mwagirana kure ugashidikanya ku rukundo rwe uzaha agaciro amarangamutima yakukujya kubwira ni ukuri umubiri dukoze mu buryo butangaje Imana yaturemye mu buryo butangaje twumva ibintu byinshi by'umwihariko ku mugore n'agahebuzo noneho umugore uzi gukoresha amarangamutima nta mugabo ushobora kumubeshya niyo yaba kubeshya uba wamwihaye ku bushake ariko aba yakweretse ibintu byinshi rero nubona umugabo wumva ushidikanya ku rukundo rwe ukagihora wibaza uyu mugabo arankunda ese uyu musore dukundana koko arankunda ugahora ubishidikanyaho impamvu bishidikanya nuko bagiye akora utuntu twinshi dutuma ushidikanya nyine uwo muntu umufata nka musaza wawe wikomereze rero nshuti zanjye abantu benshi bajya bananirwa bagakora ibintu bitari byiza bakikurura ku bagabo bo bakunze uramenye ntuzikurire ku mugabo wakunze ahubwo uzikurure ku mugabo wagukunze unabibona bajya bavuga ngo kunda ugukunda kuko ukunda akunda abandi ibyo ni ukuri rwose gukomeye niyo mpamvu rero niwikura ku mugabo ukunda azakubihiriza ariko umugabo ugukunda we ibi byose abasha kubikora kandi bikakunyura muzagirana ibihe byiza
Rero nshuti zanjye kwinda biruta kwivuza. Uramenye umugabo naba atavuga ururimi rw'urukundo uvuga atanabyitaho mufate nka musaza wawe wikomereze. Umugabo nabasha kuba ataguha igihe rwose ukabona uri last choice mu buzima bwe bwa buri munsi ntabwo guha umwanya wo kuvugana nubwo yaba afite akazi kameze gute ntashobora kumara igihe kinini atakuvugisha. Ufata nka musaza wikomereze, n'umufate nk'umuntu mwagirana kure cyangwa wagirahana kure akugeza. Nubona umugabo yivuga wenyine atajya gushyiramo mu mishinga yiwe, ufate nka musaza wawe ko nta nshingano gufiteho wikomereze. Nubona umugabo atajya abwira inshuti ze, akunda guhisha inshuti ze, niyo waba uzi inshuti ze ukazibwira ati uyu muntu mu nshuti yawe reka tumubwire ko turi kumwe, akanga yuko inshuti zimenya ko munari kumwe. Uwo muntu umufate nka musaza wawe wikomereze, na gahunda gufitiye uyu muntu naba muri kumwe uyu mugabo uyu musore ukumva umutima wawe ukubwira ngo ese arankunda, ukabyibaza wigiye umenye neza yuko rwose nta rukundo ruhari nanahana azakugeza, ahubwo nawe agufata nka mushiki we. Rero nshuti zanjye kwirinda biruta kwivuza, muramenye mwitonde kandi mwirinde. Ese hari ikintu ushobora kwambwira mu byo ntavuze? Yakire muri comments. Niba umushya kwica no kura like, kwa subscribe cyangwa sabone, kandi ukomeze gusangiza ibibyigisho inshuti n'abavandimwe. Igiciro kubana namwe ni kumwe na Dohote w'impuhwe, nawe utaha muri video ikurikira. Bye bye.